Uko ariko kose Kigali yawe niyi ngiyi. Ubu ngubu rero hano turi kumwe n'aba agent ambassadors ba Duhindure Group muri projet yo gutegura Dragon Maneko series nshasha tugiye kubahereza, nziza cyane byahatari. Icyo tuzi neza ni uko hahiye bikagira n'inzira. Yeah, again and again and again, enjoy iyi myiteguro tuyigeze kure kandi ya soon and sooner. Uzapfe muri 2100. Umva se twanyuze kuri German Baca. Ubu turimo turagenda dutembera amalokasiyo, tugenda tureba aho Dragon Maneko izagenda ikinirwa, kuko hagiye hatandukanye turimo turagenda tuhatembera. Naryo zacu. Ese akanya nagasize cyane agatari. Ariko uzikore nibaje ko aba yatwite. Musige. Noneho uko dushoboye tugomba kwishima, eko ni nacyo entertainment isobanuye ya leja, amafoto, kunezerwa, ya uko bimeze kose murabibona namwe uko tumeze. Musige. Noneho birimo muri Kongo bajya batizanya inyama bagakora isosi bayitiruwa. None wonyimye burushete ngikora ngiki ngo niba mutize burushete yifotoze ntabwo nasetse. Urabona aho muri Kongo kubera ukuntu bakunda ubugari, we baramutiza inyama, umuturanyi yatetse inyama batazitetse. Sha murabeshya kuko nani muri Kongo ahagana. Njye narahigereye none. Ni ese nanjye ko nakoreye Bukavu, Nyangezi hose urahazi. Ha wenda kumva urahazi. Umuntu utazi Bukavu hano nyine ndamusuhuza. Genda nawe ujyemo. Jackie, Oui. Uryoherwe bya hatari. Merci. Olivier. Olivier. Mbese mbanze ngenda tuganire. Uraza tuvugane. Olivier wundi. Uryoherwe. Again and again. And again. Yeah. Nari nibagiwe ifoto nanjye. Ngaruke ku ifoto. Yes. Kutarya ifoto. Kutarya wangu. Nabuze mayonnaise. Manura agapira. Bare yewe, iyi foto ko ibikora bare. Nadia, iyi foto ko ibikora ngaho. Enjoy your meal. What? Harya inde munyibutse? Alex, ko ndeba ari ifoto neza. Yes, tugeze kuri Orey, Miss Orey. Yeah. Nubwo yabimara. Christopher, isahani ye. Uhita ufata n'umushito nawe ukagira ngo Ndamutiza brochette yifotoze. Atangire inyama, atangire inyama. Yeah. Iyi foto yirye nawe. Yes. Nawe ugiye kuyirya. Yeah. Isahani njyewe ni bibi. Mukota. Uri ku ifoto? Ibintu baneke birashize. Aha, yes. Florent, nakufashe. Ah, nanjye nifashe. Nimume nanjye nifotorewe. Abe yagiye bayihaye umushuti. Akantu ushaka kumfatira. Ewe. Ngo umufatire kariya kantu. Yes. Dore mukotanyi Benarimo. Nyegereza, nashaka kureba ko nyibuka kureba umurage. Uzi ko uri kuwureba we. Ndahiro. Ngaho. No! Urimo ho? Uri he? Fata. Abatarya inyama bashoboye ibindi. Yewe, mayonnaise. Akazinze. Reka ntunganye ibikoresho noneho, byombo byose ndabona byandagaye, mbitunganye vuba vuba. Databuja na mabuja nabonye biriwe mu rugo, basohotse nabo bagasanga narabikora fresh, bakura umuntu mwinshi. Nanjye reka nduhuke mbe ndeba agafilimi gakeya. Ariko mugabo mwiza, harya uko utagiye gukora muri kampani bimeze gute? Yewe, uyu munsi nagize ikibazo, nabyutse numva ameze nabi kabisa. Ndumva wapi, nta kigenda, ariko nshobora kuba ari agacupa naraye nsomye. Ariko buriya biraza gushira ejo nzajyayo. Ko buriya mabuja na databuja ko bihugitse mu nzu, buriya ntihari ibintu ari kuganira bihuye n'ibyo nkeneye, njye kubumviriza gusa barimo baravuga. Ariko mbwira, urumva umeze neza chéri? Uri buze kujya mu kazi uyu munsi? Uyu munsi ndumva ameze neza, ndajya kujyayo. Ariko imodoka umukozi wajyanye mu igaraje araza yizana mu kanya. Ariko harya mbwira, imishinga yanyu mumaze kugira amafaranga angana iki? Ni menshi? Amaze kuba menshi? Bimeze bite? Ni menshi, ariko ntabwo turabishyira hanze ngo tubigaragaze neza, ariko amafaranga yarahari, mu minsi mike turazajya vuba rwose. Akantu numvise kajyanye n'ibyo nari nkeneye, reka njye gutanga amakuru kuri bagenzi banjye, ndaje. Muraho neza bose. Batubujije gusuhuzanya, ni muraho neza. Komera. Mabuja. Kadogo. Komera, mabuja. Abona nyine akazi nakarangije, ibintu byose nabitunganyije, urumva bimeze neza. Ya nkoko wateguye neza? Nahiteguye ntunzi se njyewe ibintu bijyanye no guteka, wagira ngo narize mu mahanga iyo ngiyo za Belgique, muri i Belgique, muri Congo, bambe mu Bubiligi. Wanayumukije sha, imeze neza. Bose ntabwo nzi kuva kera, wenda abizi twarakoranye kuva kera. Cyangwa wagiye uyishwituraho sha, bya bindi byanyu. Aya bosi, uribuka, ndabizi kera hari ahantu najyaga nkugemurira, wakoraga kampani wakoraga, najyaga nkugemurira ibintu bijyanye no kurya cyagihe, urabizi ko byari bimeze neza. Reka ntegura ameza rero, bose agiye kujya mu kazi. Yego mabuja, murakoze cyane. Sawa, murakoze. Bosi, ugira akazi keza. Bosi, ibintu bijyanye Ariko shaka ikibuzo unyikozwaho uko wiboneye kose, iwe ko ndi bosi wawe, bite byawe? Bosi, Jya wubaha ni ukuri, abakadogo bicara kuri iriya ntebe. Bosi, mumbabarire, ntabwo nari nabyi. Yes, fine. Sikoro ndabona iri mu cyare, iki ni cyo gihe cyanjye. Bose mwiriwe. Bite sha? Aho se Kadogo wagiye ikinyabupfura ubundi? Yego rwose. Icare neza aho ngaho witonze, ugira ikinyabupfura aho ngaho. Ko umunyu washyize mu gikoni, umunyu washize. Ushatse kuvuga ko utanategura ameza se? Mabuja, kuva mu gitondo ni ukuri nategereje ko musohoka ngo Reka nze njye kureba ibikenewe, hanyuma ubwo ndaza kukuvugisha. Rwose njye mfite ikibazo rwose. Ikibazo cy'ibwo? Mabuja ejo bundi yarambwiye ngo agiye kumpa amafaranga yo kugura umunyu, arangije ntiyayampa, arambwira ngo hari ahantu ngo ndi bujye kuyakura, arangije arahita ambwira ngo ngutegereze ngo kugira ngo uze uyampe. Mbese muri sitoke washizemo? Nta kintu na kimwe kiri mu nzu, gusa nyine kereka unyemereye nkajya kureba ahantu ho muri ibintu byo guteka, nasanze nta kintu na kimwe gihari. None se ufite ubushobozi bwo muri sitoke? Oya nyine niyo mpamvu nari bukwiye kugira ngo nkore. None se ubundi ubu ngubu kuki mudahahira rimwe umunyu washize ngo n'ibiki n'ibiki kubera? Njye yari yambwiye ngo umunyu ngo mfite nushira ngo hari uwundi munyu, niyo mpamvu nari nje kukubwira kugira ngo umuhe urufunguzo njye kuwureba. Urufunguzo ntabwo ari urugero, nta n'isoni ugira. Njye urumva njye nagira urufunguzo nka bose. None se ko mabuja ari wowe? Ariko ureba ukuntu ukareba. Njye urambaza urufunguzo, njye bose urambaza urufunguzo. Cyangwa ibyo uzajya ubibaza nyoko Bose biriwe neza. Biriwe. Bideze sha. Ni sawa ni sawa. Amakuru yawe. Wa mwana wagiye ugira ikinyabupfura ko urabona ko icaye hariya, ujye umenya ko turi Ako se wowe uza wicara hano gutya nta n'isoni, urabona koko njye ntari bosi wawe. Bite byawe? Bosi ni ukuri ntabwo nzabyongera n'undi munsi bosi, ubutaha nzajya nkubaha neza, ajya nicara ku ntebe yanjye ngo bosi. Kadogo, ibiryo nize wabitunganije? Mabuja, nibyo nari nje kubabwira, nabitunganyije bimeze neza, mwagenda mukareba mugategura bosi, ndabizi. Reka nze njye kureba uko bimeze. Ariko Kadogo bite byawe? Ni byiza bosi. Mbese akazi ugakora neza? Akazi ndagakora neza cyane bosi, ariko hari akantu nshaka ko tuganira gatoya, mu gihe gato cyane ntabwo. Bosi njye naganira nawe, wowe uzajya ubinyuza kuri nyakubahwa denda bimbwira. Njye naganira nawe gusa. Ni akantu gato nshaka kukubwira, ntabwo gatinda bosi. Urabona hari nyine hari iki se? Ugiye kumbeshya? Oya, hari akantu nigeze mbona ndi gukora amasuku. Ni agace se ako kantu wabonye uri gukora amasuku? Oya, aha nyine hari ukuntu kameze, nanjye byarantunga akantu nabonye karashashagirana cyane ukuntu. Kitwa gute se? Kitwa ngiki? Ntabwo nkazi amazina agiye. Cyangwa urukweto rwacitse wabonye? Oya bosi, urukweto rwo ndaruzi cyane, urukweto ndaruzi, ariko ni akantu nabonye kameze nk'agashashagirana cyane. Ubwo wasanga ari ya pusi ya bebe yavuye muri Amerika. Pusi ndayizi, pusi nayo iragenda ngo nyawe, ndayibona yo duhura. Ngo mbwira. Ni akantu gashashagirana kandi gateretse ahantu gashashagirana. Oya wowe uzajya ureba ibikureba byo mu gikoni, ibyo bishashagirana ni ibyanjye. Bosi, mabuja ko adahari asohotse, hari akantu njye nigeze mbona ari agaki gashashagirana cyane cyane, ariko narakarebye urumva amaso arakubise gutya neza arahuma. Ubonye ari agaki se? Akantu gakubita gutya gashashagirana. Gakubita nk'amatara se? Bosi, aho kantu urebye ukuntu gashashagirana nawe ubibonye, nari ndimo ndakora amasuku nyine nkarebye gahita kankubita amaso gutya. Numva amaso arampumye nawe ntangira kubyira inyama amaso ndakareba, ariko kakubise amaso ubonye gafite amaso se? Oya, karashashagirana ni mbega bya abasitari bimwe abantu bajya bambara, abasitari yitwa ngo iki? Bimwe bambara hano gutya hano bose gutya hano bambara mu majosi hano birereta by'abasitari, cyangwa bimwe abantu bashyingiwe. Oya sha, ibyo ntabwo bikureba, wowe n'umutungo wacu, wongera madamu wanjye, ntabwo nubwo ushinzwe no kubimenya, urabyumva? Ese bosi biriya bintu bikora iki? Oya ntabwo ushinzwe kubimenya, ibyo umenya ibyo mu gikoni gusa. Bosi ntabwo nzongera, ni uko nyine naringize amatsiko nk'umuntu wavuye mu cyaro, turiya tuntu ngize wenda turaribwa cyangwa sinzi ikintu babikoresha, ariko ntabwo nzongera kubiraba bosi. Oya wowe ujye umenya ibishyimbo n'ibijumba gusa, uzajya umenya amateke n'ibishyimbo n'ibijumba byonyine, ibyo ntabwo bikureba. Bosi ntacyo, reka nsubire mu kazi kanjye, ariko kiriya kintu cyari cyanye ni amatsiko nari nagize yanjye, ariko ni bya bindi by'ubunyacyaro, ariko bosi nawe nzaba umunyamujyi, biriya bintu bishobora kuzanciramo. Bosi murakoze, reka njye mu kazi kanjye ko mu gikoni. Tumaze kuvugana na bosi, urebye nabumvishe na mabuja ibintu bavuganaga. Rero umenye hari akantu bosi na mabuja nabumvishe ariko tumaze kuvugana. Man, nyine ibijyanye n'ibyo turi gushaka byose kose amakuru ndayafite. Hari akantu mbonye karashashagirana shumi yanjye ewa kina. Mbega amafaranga. Ako umugabo wanjye ni mwiza, amafaranga yose nayampaye. Aya ngaya reka mpite nyagavura, ndaza guhahisha aya ngaya. Ubundi kampani, iriya kampani dukoreramo, ngomba kuzajya nanjye nkontorora bosi amafaranga ye yose, imyenda yose ngiye kumesa nkajya ndeba hari amafaranga nkageraho mposhe kangahe, nanjye nkatunga amafaranga. Ariko madamu, ujye umenya kuko turi muri economic crisis, urabyumva neza. Amafaranga ugomba kujya uyamanaginga uko bikwiye, apana guhora umbaza amafaranga ya buri munsi. Oya rwose, wowe ntugire ikibazo, ibintu byose mba na rwose kuko mana yanjye ubu wanyu humura rwose boss, amafaranga yose nyakontorora neza, umuceri mba nawuguze, ibintu byose bikenerwa mu Rwanda. Tumaze iminsi turi muri lockdown, nta mafaranga menshi mfite. Ayo nguhaye ugomba kuyamanaginga, urabyumva neza. Noneho akazatugeza mu kundi kwezi tukora kuko twazagira yazadutunga. Humura mugabo mwiza, nanjye ibyo ndabizi. Nanjye yes. Sure. Yes. Ni karibu. Muraho. Hello. Ni karibu. Ni amahoro cyane. Noneho njyewe banyita Mutesi. Njyewe nturutse mu karere, urumva? Uragezwa n'iki? Uru nguru ni urugo rwa 15 niba nibeshye nimero. Turi muri gahunda yo kurwanya malariya no kubungabunga umutekano. Umva mama, turi muri gahunda yo kurwanya malariya no kubungabunga umutekano w'abana bari munsi y'imyaka 5, bityo kugira ngo tega amatwi wumve, kugira ngo abana bakure neza bafite imirire myiza. Niyo mpamvu ndi hano. Noneho ndashaka kumenya abana ufite ni bangahe, uko karakana mbonye. Urabazanira akawunga se cyangwa n'umuceri? Ni ukugira ngo nyine tumenye abo. Ntabwo mubonye. Ntabwo mubonye. Kabisa. Ubundi twebwe tugakora akayivoma. Tukaguca munsi y'amabuye. Gira gakore turebe ako kantu. Yego. Gakore. Yanyuramo n'igice. Ndi kamera wangu. Olivier. Kandi bamaze kubibona. Dore bose ngo baramubyutifayinga ngo bakagerageza. Barite nta muntu wari uzi ibi bintu. Nanjye nkaba umupampe we tu. Nta muntu wari uzi ibi bintu. Alright. Yeah. Yes. Adashya. Ni izandi mu mugukosore. Kuri ako kaboko je. Utabonye fanta. Ari fanta yasigaye nta muntu utabonye fanta. Shiny boy. Urabona amazi atanyica ubwanwa nabwo gusa. Ni twiste. Wabonye behind the scene? Usibeshe umuntu. Oya. Ntabwo mberewe ngenge. Kirasekura. Uyu nuzi ko agiye gukina nuza maneko. Ahubwo mutizi kode. Iki? Reka bahe iponje. Imeze baganye bahe iponje. Bimeze bitera. Manureho. Ayeko. Again and again and again. Nanjye. Ongera ushyiremo rwose nakuyemo nawe. Yes. Sinagera. Nanjye kiramo. Ese izo video uraziduha cyane. Nanjye se bajye kundekora. Ba hafi tukudekora. Nanjye simburemo. Barabafunga. Byanze gufotora byagenze gute? Ni video. Ndarenze ko nafotoye. Ubundi uricara turahera kuri parole kuko nyine biriya byo ntabwo twafashe kuzana muri ya yindi we tujya guhera kuri parole nyine muganira ugerageze gukontorora amarangamutima neza. Reba ubu ngubu nyine nagiye kugaragaza nyine amarangamutima y'ukuntu Pressure no kuba ayifite none akaza kubishyingira ayikohereza ujya kubireba. Washaka ko mumwegereza. Ready, move, action. Ibi ni bya bidokima se? Yes, ni bya bidokima. So, nakomeje maze kubona ko umuhanga. Bifashe ko nakwizerwa. Murakoze cyane. Yego. So icyo nabonye Kuri umuhanzi ubona iyi kampani twayita iki? Bose waretse tukayita Dragon Maneko. Ute? Dragon Maneko? Ndumva umutwe uri kundya, inyota iranyishe, sinzi. Yes. Umenye kuri kuvuga ngo iyi kampani twayita nguki kandi ari iyi misiyo tugiyeho. Ni iyi misiyo. Ni misiyo tugiyeho. Tubikosore. Hari ahandi yabivuze. Hose yavuze kampani. Kampani ikosora kugira ngo Fata ngaka wenda. Ready? Action. Ibi ni bya bidokima se? Ni ya mission ndi gusubiramo. Yego. Gusa nawe uri umwizerwa. Ariko uko umaze kukwizera utazantenguha. Ntabwo nabikora. Gusa murakoze ku cyizere mwangiriye. Umuhanga. Ariko hari ikintu nifuje. Nshaka kukubaza. Iri zina ry'iyi business urabona twayita nshakira izina twayita Business na misiyo ubu misiyo kunanije kwibuka misiyo. Business yamwigiye. Yes. Izina twayita riri. Ariko boss waretse iyi misiyo tukayita Dragon Maneko. Uti? Dragon umutwe uri kundya boss, umutwe ndumva inyota inyishe bya hatari, sinzi niba inyota. So yes, aho ngaho yaciyemo. Noneho rero kuneka ntaryo bashyize nukora neza ukaneka abasore banjye ugatahukana abasore banjye. Neri, muzanira amazi wamaze kujya mu byawe. Avuga cyane. Nk'umuntu ubwira uwa kure nyine, apana kwa kundi wumva muri theatre batinye kuvuga nkaho batinye kubwirana. Mood, ready, action. Neri, muzanira amazi. Oya, bigaragaye ko wibajije ku kibazo cy'inyota mfite. Wikibazaho wangu. Wikibazaho icyo kibazo. Aho yarata icyo kibazo wikibazaho. Umujinga arakuzanira iby'inyota ari umupampe wawe gute? Uravuga ngo nibakuzanira amazi. Urajya kuvuga ngo nibakuzanira amazi utakinyitayeho. Nyine nkujyanye mu bintu tutari turimo. Nibakuzanira amazi. Neri? Oya, araza atajya mu ipapuro. Ndaza gutya. Mbere yuko noneho turebe turayitinga tujye kujya. Hari abantu b'amatoroshi se n'ibyo ngibyo amagambo yarimo. Nzazirya ariko hasi. Ariya ntabwo wemerewe kumusura. Ntabuja neza neza ntiyikora. Ntabuja acana amata. Reka hano unsukire nta kibazo. Iyi se nyine ni season ya mbere, episode 1, episode ya mbere. Ni ukwigaragaza gusa ubundi bwo muzaza bakatubona bakayoberwa se. Ngwino Barthez. Barthez. Banguka. Nkihagera Ikintu Barthez keretse umuzamu wafatiraga Ubufaransa wazana. Nawe uzi ugomba kuba. Nawe agomba kuba ari ikintu. Ninza nkurekuye, ninza ndundurukanye ubugambo nkurekuye, urahita umbwira ntabwo ari ukwiyemera, nzaca bugufi pe. Reka dufate pause tubanze twongere tujye kurya, ubundi dukomeze. Tondebera nk'abariya. Umva vare orey mwaje tukagenda. Yaje twa telefone baranjye bayibye. Bayibye? Barayibye nyine ngurira. Utambaye agapfukamunwa wangu. Uragira ngo duteze ibibazo se? Uyu mukobwa ni mwiza, uriya mugabo wanjye nzamureka nshaka undi wese. Nimusubireyo. Hey, abanyeshuri! Ready? Move. Action. John. No, ntabwo ari cyo John, kubera iki buri munsi ushaka kugira ngo nsubiremo? Kubera iki urimo urabyirengagiza, please? Kare kose se wigiraga ibiki? Kare kose se wigiraga ibiki? No, ntabwo ari cyo John, kubera iki buri munsi ushaka kugira ngo nsubiremo? Kubera iki urimo urabyirengagiza, please? Kare kose se wigiraga ibiki? Ukagenda no Okay, boss, let's go. Okay. Ukumwenyura kuri muzakumaramo nta kibazo. Let me capture the. Yes, capture. Uri kugenda urimo. Abo tuzakungurisha sha. Wabona umbeshye. Ready? Time to move. Action. What is it now? What is it this time? Excuse me. Ariko maze kuba umukobwa ni gute mwumva munkuranye n'umukobwa n'ibibazo? Okay, as you said, so let's go. Excuse me, let's go. Excuse me, what hell is this? Cut. Iyo video y'isi. Noneho umva se. Wamaze kuba umupampe wa nose. Umupampe wa uyu nguyu nabibonye nzabishobora. We wamaze kuba director w'hip hop nabibonye nzabishobora. Right. Twagiye gushutinga. Abandi bantu tutaraharore. Sasa. Yes, ntekereza yuko rero twari turi kugutera amatsiko. Ese shooting yari imeze ite? Editing izaba imeze ite? Muri make production nimuyitegerezanye amatsiko menshi cyane, natwe dufite amatsiko. Ni Dragon Maneko series izajya inyura kuri Duhindure TV. Murakoze cyane.